lieutenant colonel Kagemana Simon Pierre. Abankomoka mu ntara y'Uburengerazuba akarere ka Karongi umurenge wa Bwishyura. Noneho waduha amakuru y'ukuntu wageze muri Kongo. Wageze muri Kongo ryari? Muri Kongo muri 1994 duhunze. Wari ufite irihe peti icyo gihe? Naje dashefu. Noneho dusangiza amateka yawe yo muri Kongo umaze kugera, yuko byari bimeze muri Kongo. Narahageze mbanza kwa mu giturage, ubwo tuza kumva ngo abari baracengeye baratahutse. Noneho bamaze kutubwira ko abacengeye baratahutse, ariko ko bari kongera kurokita kugira ngo bazasubireyo. Ubwo nibwo bazaga kuturokita, n'ubundi abo bavuye mu Rwanda baturokise. Turaza tujya mu cyo kibitaga Alire, nkuko Alire baho ngaho. Ukwezi yahindukiye FDL amaze gukora jonction nabo muri West, nabo yagiye muri Congo. Ubwo ngubwo muri FDL ikintu nakoze, nabaye komanda kije kwa Rwarakabije. Ubwo finaloma nza kuza kuvamo njya mu mashuri. Mu mashuri mbamo, mu mashuri niho nabaye cyane, yarashinzwe formasiyo. Ubwo ndahaba ndongera, noneho ejobundi bihindutse. Ejobundi bihindutse, ubwo ngiye kubona nambona nibonye muri ubwo baba baragiye nabo nabaga mu mashuri. Noneho ubwo umujenerali wari wadutegekaga agiye, ntitwabimenya, twumva ngo yagiye gusa. Ubu twese tubona twasigaye twibona muri Senelide. Muri Senelide ubwo imaze kujyaho, njyewe ubwo bahita bangira omoniye. Ariko ubundi nagombaga na ninjiye muri 75 igisirikare, niho nakinjiye mpamo kugeza muri 94 duhunganye. Yego, ubwo bangira omuniye, baravuga bati wowe ntaza operasiyo wajyamo, noneho reka tukugire omuniye, kuko n'ubundi nari nsanzwe ndi umuvugabutumwa, bazi ko nigishaga ijambo ry'Imana. Nuko bangira omuniye. Ubwo byaturutse kuki? Nuko Senelide ngo yagenderaga kuri principe eshatu, amashyiga atatu ariyo yubakiyeho. Ishyiga rya politike, n'ishyiga rya gisirikare, n'ishyiga ry'amasengesho eshatu. Ubwo rero barambwira bati twebwe nta kindi wadufasha, uzadufasha mubyo kujya ukurikira amasengesho dushyiraho, kuko urugaga rwashyiragaho amasengesho abantu bagomba kwitabira. Noneho bakambwira bati wowe uzajya muri sekretariya jenerali, wowe uzajya udukontororera abantu batayitabiriye, kuko bari baranashyizeho n'ibihano. Kutarasengaga bamuhanishaga iki? Bamuhanishaga imirimo, bakavuga bati wowe uzakora nka hariya imirimo y'amaboko. Ubwo rero nkaza nkareba buri torero cyangwa se buri dini yabaga rifite responsabule. Nkagera nkamubaza ahangaha iwanyu haje abantu bangahe, abantu baje mu masengesho ni bangahe? Akambwira ati haje abanawe, hasibye abanawe. Motifu yabo niye bakayimbwira, ubwo nkandika nkajya mu bakatolike, nkajya mu bameto, nkajya mu badivantiste, nkajya mu bapantekote, bose noneho nkakora raporo imwe zibumbye zose, ikagenda ikajya muri HCI, noneho Conseil Interconfessionnel, nkuko nabo bakayitanga
kuri presidansi kuko bazanaga iyo babahaga mesaje bakemeza ko hagomba amasengesho ubwo barasubiraga ati mwitegure gusenga kubera ko bakundaga kubona mesaje z'abaturage b'abakongomani babazanira ngo ibi n'ibi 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 nuko noneho ubwo ngubwo bakavuga bati noneho reka dushyireho amasengesho basenge bavugaga amasengesho rero nuko jyewe nicyo nakoraga kureba abayitabiriye n'abayasuzuguye bagafatirwa ibihano bagafatirwa ibihano ubwo mwasengaga kangahe ku munsi ntabwo ari ku munsi baravugaga ati wenda itariki wenda 15 z'ukwezi uku n'uku hazaba amasengesho yo kwiyiriza iminsi ibiri abantu bafungura barya saa 12 iyo mwiyirizaga bumwe abaga musaba iki Imana ubwo byaterwaga na mesaje babonye uko bayibonye baravuga bati musengere wenda nk'urugendo mu gihe gukora urugendo rurerure ni urugero ubwo batanga amasengesho bati musengere urugendo icyo cyifuzo ibyifuzo byavaga muri ho konseye bakavuga bati kubera mesaje wenda twabonye gutya na gutya musengere ibyifuzo binini noneho tuvugaze ku gitero nto cya FARDC cyagenze bite kugira ngo mutahe FARDC ibagabaho ibitero wadusangiza uko byagenze kugira ngo mutahe baraje bararasa kuko bari bameze nk'abatugose nk'uko twaba turi hano ubaye nk'ariya hakurya zeta zo nyine bajya gutya babararashe amarokete amabombe muri nkambi twabagamo nyine ubwo tuba turirukanse tuvamo azabarwa nuko twagenda tugahura n'ubundi n'abafaredese aho badutegeye birangira gute gutaha ubwo ndashaka nsangiza urugendo rwo gutaha gutaha ubwo ngubwo twakomeje tugenda duhura n'intambara mukamuka muri nk'ahantu bivuga ngo mugiye gufata akuka gatoya mwajya kumva amasasu avugiye iruhande rwanyu bakaba barabarashe ubwo tukaba turagiye gutyo ku mwisho wa nyuma njyewe ni ukuvuga ngo nari ndi ahantu ariho twafatiye akantu kameze nka rupo nuko saa cyenda baraturashe baturashe ubwo tuba turatabanyutse turirukanse ibintu byahatakaye byinshi umuntu asigaranaga ibyo afite akagenda ubwo njyewe ndagenda nabonanye na famiye nayibuze umuryango nawe ubuze sigikora n'ubungubu ntarawubona nuko ubungubwo ndagenda numva umuntu ari guhamagara ngo muzi ubwo ngira ngo ni uwacu nubwo nabamaze kugera mu maboko ya FARDC nkimara kuhagera mbona mvuye mu basirikare bamburagamo ibintu byose ibyo nari mfite byose telefone n'ibindi byose barabinyambura kuko ubwo batubwira bati murarara hano tuba turaza aho ngaho ngo cyangwa dupfukira tugenda tujya aho bita Nyamunyonga noneho mugeze babinjiza mu rwanda mwumvaga bameze mute batwinjiza mu rwanda ku buryo byatubereye nk'inzuzi biriya bikamyo byo muri congo bagushyizemo amapingu ariko twagiye kubona tubona imodoka zo mu rwanda zaje amakwasiteri umuntu yicaye mu mwanya we nta kibazo afite turavuga tuti koko n'uyu rwanda rutandukanye n'ibindi bihugu imodoka byapararanganye bigenda bipapaza ariko tukavuga tuti izi modoka zitanavuga
twebwe imodoka zize zo mu Rwanda rwose twavuze tuti izi ni imodoka zize mu gihugu koko. Mwageze hano ryari hano i Mutobo? Mutobo twamaze icyumweru ariko mbere twabanje kuba ku Mukamira. Mukamira twamaze ukwezi hano mu kigo cyo ku Mukamira, niho baturuhukirije bari kuvuga ngo batwondore nyine kubera ko abantu bari barwaye cyane, barwaye inkorora, barwaye indwara z'amoko yose twazivanye muri gereza y'Inyamunyunyu. Ubwo hadukwiye tuzane Mutobo rwose abantu barakize nta nkorora igira ngo mugira aha ngaha. Mwumvaga nta kibazo mufite cy'uburyo bari bubwaba bakire hano? Hano twabonye ukuntu twakiriwe twakiriwe ku Mukamira, twavuga tuti ibyo byose hano ho biraba birenze kubera ko iki nicyo kigo nyine cyabigenewe. Harabaye nk'uko twakiriye ariko aho nitugera muri kiriya kigo cy'Umutobo nabyo biraba ari byiza cyane, kuko tuhageze dusanga ni byiza nta kibazo gihari. Muzebusa urateganya iki nyuma y'ahantu? Ubu ngubu urateganya iki nyuma y'aha ko unisaziye? Njyewe ndumva bizaterwa n'uko bandotireta hajya muri otireta. Ubu ufite imyaka ingahe? Mfite 65. Ubusanzwe hari ubundi bumenyi usanga ngo ufite? Hari ubumenyi butari gisirikare, hari ibindi uzi gukora byagufasha muri retraite? Muri retraite bya byose ibintu byo gusuperiviza za travu, ibyo bintu ndabizi. Sawa, murakoze muzehe.